Tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu cya Digital Wealth Rwanda. Njyewe Serge nkorana na mugenzi wanjye Samuel. Urakoze cyane Serge. Nanjye ndabasuhuje cyane kandi tubibutsa gukanda like na subscribe kuko byose birakenewe. Turabasuhuje cyane, iyi ni Digital Wealth Rwanda. Tukaba tugarutse kubaha ikiganiro cyiza cyane, ariko mbere yo kugira byinshi tubabwira reka mbanze nsuhuze mugenzi wanjye Samuel. Samuel waramutse neza. Uraho Sachi n'amahoro. Mukomere cyane n'uko. Iyi nsuhuzanye rwose igize neza kuko ndabona turimo guhuza neza n'umurongo abayobozi b'igihugu cyacu bifuza ko twajya dusuhuzanyamo kubera iki cyorezo cyugarije isi. Ariko mu by'ukuri abantu barabizi twagiye tubikomozaho kenshi. Uyu mwuga tunakora ni wa mwuga, sibyo Samuel, ni wa mwuga, ntabwo bisaba yuko uhura n'abantu. Ntabwo uhura n'abantu ngo mugiye gusuhuzanya mu ntoki, ugiye gukora ibintu biragutumufata ahantu hirya no hino wandure coronavirus. Ubwo ibi wemerewe kubikora nk'uko turi ku meza, ukaba uri ku meza iwawe, muri salle iwawe, uri gukora, uri gutanga amakomande, uri kugura, uri kugurisha, uri gukorera amafaranga meza cyane. Rwose bitasabye ko uhura n'abandi bantu, ubwo ngo nagiye ku kazi, uvuga ngo waba uri muri hoteli, waba uri iwawe mu rugo, ubwo turimo turavuga ka kazi ka forex trading. Uyu munsi rero topic tubafitiye ni akamaro ko kugira ahantu ho kwigira ndetse no kugira abo mwigana. Abantu benshi bagiye batubaza kugira ahantu ho kwigira ni ngombwa cyane, cyane cyane ku bantu bashyashya nibo bakwiye kumva neza iyi information ndetse no kugira abo mwigana. Ubwo rero hagati aho ngaho ndagira ngo nte mugenzi wanjye Samuel, hari ibyo numvise bavuga ngo kugira mentor, muri uko kwiga kugira mentor ni ngombwa. Ese mentor ni muntu ki? Ese ni ngombwa gute kugira ngo abadukurikira bashobore kumva ako kamaro? Urakoze cyane. Muri uyu mwuga nk'uko bisaba kwiga, ubundi kwiga ntabwo wakwigishwa n'umuntu utaragize icyo ageraho mu buzima. Nubwo hari habigishwa na experience, ariko burya iyo wigishijwe n'umuntu wagize icyo ageraho mbere yawe, bigufasha kugira ngo ube successful muri uyu aho rero ari nayo mpamvu aba mentor kugira ngo ubone umuntu bita ubundi mentor n'umuntu. Mentor n'umuntu uba yarabaye successful, afite story zo gutsinda, winning stories. Kuko ni ukuvuga ngo umuntu yaragiye nko mu mwuga agahora atsindwa aluzinga, ntabwo aba ari mentor mwiza, ntabwo yaguha inzira. So mentor rero ni wa muntu uba ufite experience mu mwuga kandi nanone afite winning stories, intsinzi mu buzima bwe, akaba ari izo zimuranga, atari bya bintu byo gutsinda uyu munsi ejo akatsindwa, uyu munsi yungutse ejo yahombye, wenda ibintu byose ntabwo biba perfect ijana ku ijana, ariko nibura success stories, winning stories akaba ari zo nyinshi kurusha izo yagiye aruzi. So mentor rero ni uwo muntu. Kumugira rero muri uyu mwuga biba byiza cyane, kuko atuma weho mu by'ukuri wigirira n'icyizere muri uyu mwuga, sibyo? Ukaba utanacika intege kandi wanacika intege, icyo ni cyo kintu cya mbere. Ubundi ikindi cyongereyeho, akwereka strategies zose unyuramo kugira ngo utsinde ube successful muri uyu mwuga. Ubwo uyu mwuga turavuga ni forex trading, ukorera amafaranga online. Hari aba mentor benshi beza bari hanze ahangaha bakorera amafaranga, aba millionaires ubushize warabivuze, wavuze benshi baba South Africa, uvuga benshi mu bihugu bigiye bitandukanye hirya no hino, ariko no mu Rwanda turabakeneye. Ubwo rero Samu, naguciye mu ijambo, gushatse kumbwira ko wowe aka kazi ka forex trading ukora ufite mentor? Ya of course, ntabwo wakora aka kazi udafite mentor nibura ngo agufashe muri uru rugendo. Biranga abadukurikira barabyumva rwose, ariko nanjye mfite mentor, wenda kugira ngo abantu kugira ngo numve Samu nayo ko icyo kintu tugihuje, kandi n'abadukurikira bumve yuko ibyo bintu ari na ngombwa. Nkomeje rero kuri mentor. Ushobora kuba mentor nawe w'abandi, sibyo? Kimwe nuko nawe ushobora kugira mentor ukurenzeho, sibyo? Buri wese n'urugero rwe ashobora kugira mentor kandi nawe akagira abo abera mentor.
nk'ubu niba abamenta bacu ari abantu bageze mu mwuga kera cyane bafite abamiliyoneri n'abandi batandukanye so natwe dufite abo dushobora kugira gute kwigisha kandi bagatangirira cyane cyane nk'abatangizi bakagenda badevelopa za skills zabo kugeza aho bagiriye kuri levels ntiyacu ubundi bagakomeza bajya imbere n'uvuga ngo rero hari confidence akubakira cyane rwose ukwereka inzira yanyuzemo winning strategies ndakeka izuzumva hari nanone kuguhereza icyo bise gusharinga nawe icyo bise experience nanone kandi hari icyo bita ku building discipline ubushize avuze uti muri uyu mwuga ugomba kugiramo discipline kigoye abantu benshi niyo mpamvu rwose kugira meta nimo ndumva bifite umumaro ukomeye ya bifite akamaro gakomeye kenshi cyane ariko ubundi baravuga ngo ubundi kugira meta muri uyu mwuga wa forex trading bisanzwe bihenze ubundi niba bihenze rero bivuze ngo umuntu niba ari gukorera amafaranga ye bwite ntabwo kumubwira ngo aguteho umwanya urumva icyo kintu nacyo kiba gisa naho kuko wabikomoje usamu naguciye mu ijambo numvishe ngo baba ari abantu n'ubundi bakorera amafaranga menshi ubwo rero kugira umuntu n'ubundi usanzwe wariyubatse afite ukuntu ameze neza ku ikofi kuvuga ngo aguteho umwanya kwigisha n'iki urumva ahubwo biba ari umugisha kuba ubonye umuntu nk'uwo nguwo niyo mpamvu rero akenshi barahenda nicyo kintu ngira ngo tubanze tubwire abadukurikira barahenda kubera ko ni abantu baba basanzwe bakorera amafaranga yabo ariko noneho iyo umwaccessinze ashobora kuguhenda ariko twebwe dufite uburyo bwo kuba wabona abamenta utanamwishyuye ntibakwishyuze kubera iki system dukoreramo ariyo mpamvu ndaza no kugira ngo nkuye nawe ijambo utubwire bimwe mu byiza wasanga muri iyo system wenda reka nkomerezeho nanabibwira abadukurikira umwihariko ni ukuvuga ngo iyi system nziza cyane turimo kwigiramo twifuza yuko n'abantu bose bifuza kwiga baza tukifatanya turiga kuri revo tugeze ariko dufite n'abo twigisha kuko muri kano kazi abantu baba batandukanye mu nzego hari abantu b'abatangizi hari natwe dufite aho tugeze kuko turi mu kazi n'ubu ngubu na mu gicuku ntabyutse ndakora urumva sama kuvuga ngo dutandukanye mu bumenyi ubwo rero kujya aho hantu ukahasanga twebwe turimo dufite aho tugeze ukahasanga baturenzeho uko bigenda byigira imbere nyine mu bumenyi no ushobora kwinjiza menshi ntako bisa ubwo wenda ndagira ngo mbwire abantu akamaro ko kuba baza bakigira aho twigira cyangwa se tukigana n'abandi mpamvu ari ngombwa icya mbere ni ukuba umuntu ahabwa signals signals ni ukuvuga ngo ni ibimenyetso bifasha umuntu kwinjira mu isoko buriya umuntu ashobora kwiga agasoma theory akajya ku mashini akigisha nabonye hari n'abantu batubwira batandukanye ngo tugiye kuba twigisha ni byiza ariko kugira ngo uzafate umwanzuro wo kwinjiza mu isoko isoko ryitwa isoko kuko rifite abaguzi n'abagurisha ubwo turimo turavuga forex trading by'umwihariko kugira ngo uryiyinjizemo uramutse ugiriwe umugisha ugira ubuntu bwo kugira signals umuntu uziguha ibyo bimenyetso bigufasha kwinjira mu isoko uti amapeyazi aba ari menshi hari amadolari ku mayero hari amayero ku mapawundi hari peyazi ni nyinshi twarabibasobanuriye abantu ariko kumenya izo uhitamo ntabwo biba byoroshye ubwo rero signozi ni iki ni ukuvuga ngo baguhitiramo peya bakubwira baturebe amapawundi n'amadolari barangiza bakakubwira bati kandi nugera mu isoko winjira ugura ntiwinjire ugurisha urumva baba bakuyoboye ibishoboka hanyuma ibyo bita stop loss uyifatira aha noneho na take profit uyifatira ahangaha n'aha n'aha take profit abantu babyumve n'aho ufatira inyungu zabo stop loss ni ahantu uvuga uti niba isoko ryazamukaga ubwo ni ukuvuga ngo riba ari buy niba ryamanukaga ni sell ariko niba uzamukanye n'isoko wenda rikaguhindukirana gatoya kubera yuko n'umuri ntabwo rizamuka mu murongo ugororotse ubwo ni ukuvuga ngo ugomba kugera ahantu uvuga uti rinamanutse gatoya hari ayo nemera guhomba atarenze 3 cyangwa 5 y'amadolari n'urugero ibyo bita stop loss take profit ho ni ahantu uba uri bufatire inyungu zawe ubwo rero signals ni ibyo baguha bigufasha kwinjira mu isoko urumva mu by'ukuri ntabwo baba batagize baba bagufashije kuryinjiramo no kuza kurisohokamo kandi urivanyemo inyungu
ibyo bintu rero urumva ko ntacyo wabinganya sabo gereraniriza kwinjira mu isoko udafite iyo sinyare baguhaye no kwinjira mufite iyo sinyare baguhaye ku muntu mushya we ni ibindi bintu hari abantu turimo kwigana abashyashya hari n'umwe uri mu Bushinwa ambwiye ati mu byukuri wakurikije ubundi kandi koko nanjye niko mbyemera wakurikije umurongo baguhaye akaba ari ugenderamo urayatahana ariko uvuze ngo nge nasomye teori reka nyapurike uko nayisomye akenshi ushobora kugera mu isoko ugahitushya byajana washyizemo ukabona hasigayeho ubusa cyangwa se sigayeho 20 ukaba wana kwihebuka uvuga uti rero no mwuga ndabona udakoreka ugatangira kutubureba ugatangira kuvuga uti uyu mwuga redaire nta nikigenda umuntu ahomba ku munsi wa mbere urumva ugahita wiyanuya cyangwa se ugahita uvuga uti ngiye ibintu ndabiretse ariko signals nicyo zigufasha ubwa mbere na mbere ukigera no mu isoko ukabona harayo uwungutse yaba 5 yaba 10 yaba 15 yaba 30 bigutera courage cyane zo gukomeza muri iyo nzira muri uyu mvuga turimo wa forex trading hari abantu benshi bafite inyota yo kwiga ariko tubifurije kuboneka muri iyi systeme natwe turimo kugira ngo izo signals bajye bazihabwa ubwo narimvuze signals narimvuze nakamaro kazo kugira ngo abantu babyumve neza ariko iyo systeme twigiramo samu wenda twibukije n'abadukurikira twebwe warabibonye dufite nabo donc harimo na education platform sibyo ra irimo rwose tukiga rero education platform ukiga guhera kuri forex trading introduction ugakomeza kuri forex trading terminologies forex trading industry kunite industry turimo Charting, trading, platforms, using computer or phone. Ibyo byose birimo na za stire umuntu ashobora gutradingamo ubwo bumenyi rero ufite ahantu bukura muri sisiteme yawe wibereye mu rugo cyangwa ahantu muri hoteli bikarangira ufite na wa momenta Samuel yatubwiyeho kandi twakumvisha akamaro k'umomenta ukuntu ari keza cyane ibyo byose ubikombinye cyangwa se ubishyize hamwe biza kurangira urimo kubona umusaruro muri aka kazi naho ubundi ugiye ahantu wenyine ukavuga ngo reka nirwaneho nirwarize ntabwo byafata igihe rwose ibintu utabiretse igihe niyo experience maze kubona ariko ngo wabuza naho ugiye gukina urusimbi ni kwa kundi wumva umuntu atanye ngo uyu ni umukino w'amahirwe kandi ibyo ntabwo ari byo ikintu bita umwuga ni icyo ubundi rwose umva umwuga ni ikintu wiga ugakora uziko kirimo profit byanze bikunze cyane uvuga ngo rero ukibonamo umusaruro bitewe n'ubumenyi ufite ntabwo rwose ushobora kuba ufite ibikoresho ushobora kuba ufite amafaranga umusaruro ukaba mukeya ariko wabanje ubumenyi umusaruro byanze bikunze ugomba kuboneka impamvu ya sisiteme rero Samuel wenda mbikomojeho impamvu iyi sisiteme ari ngombwa twigiramo n'abantu bakwiye kuyizamo tukigana nta shuri na rimwe ritifuza kugira abanyeshuri benshi kugira ngo abantu banabyumve kandi twaje gusanga forex trading iyo kubera yuko icamo triyone 5 z'idolari uvuga ngo ntabwo ari ahantu umuntu avuga ngo aracuranwa reka reka amafaranga ahora ari menshi ndavuga ngo rero dukoreye hamwe nibwo umusaruro uba mwinshi gukorera hamwe kwigana ukavuga uti ngewe nabonye hariho hari burye ngewe nkurikije uko niza ahangaha niho biri bugende neza dukorana n'abandi nibwo umusaruro urushaho kuba mwinshi kuko ntabwo muba muhanyije ubumenyi ku byo mwasomye no ku byo ba mentors bababwiye rero iyo mushyize hamwe buri wese yinjiza ayo ku rwego rwe cyangwa se bitewe n'igishoro cye cyangwa n'ubumenyi ariko bikarangira buri muntu wese uko biganaga arimo yishimye nicyo nabikunda bivuze ngo rero ikintu cy'ibanze ikintu kizagena amafaranga umuntu azinjiza icya mbere ni ubumenyi icya kabiri ni igishoro cye ndumva noneho no kugira umumenta mwiza kugira sisitemu ukoreramo urumva noneho no gukorera hamwe ibyo bintu rero ni ibintu by'ingenzi rwose tugomba no gushingaho agati ku buryo buri wese ubyujuje agomba kuba successful mu kazi akora rwose ndumva ibyo kandi iyi sisiteme turimo kwigiramo iyi platform twigiraho hari abantu bamaze kuyikoresha bari mu bihugu bitandukanye bamaze kumva bino biganiro twagiye tunyuzaho bafite ahantu bageze munabwira ati natangiranye 100 y'amadolari
ariko ngeze kuri 200 ngeze kuri 400 urumva mu byukuri nuko afite abantu bamutera courage bamurenzeho muri aka kazi afite systeme yigiramo izo signals arazihabwa nubwo ngo ni ishuri na ahantu go uza kwigira ugakorera amafaranga kandi urimo no kwiga amemuta cyangwa se cyarimo ibyo bintu rero ntakubise ntakubise rwose ndumva abantu batubazaga benshi isamu ngo twakwigira hehe ibyo bimuvuga ni byiza ariko se twakwigira hehe bumve yuko hari platform cyangwa system twigiramo baze twigane rero turacyara abanyeshuri kuko muri forex trading nta muntu witwa umuhataru uba umuhataru witwa wiyita umuhatari bitewe nabo wigereranyaho nabo kuko hari abantu barenze niba hari umuntu uri gukorera miliyoni ku munsi ntago aba uri gukorera igihumbi ngo uvuge ngo umuhatari icyo gihe twe duhora twiga none aha muri forex trading kwiga ni uguhozaho none navuga ngo ni umunyeshuri abantu ntibagire ngo ni ukomeza wihugura wihugura ibyo bita fundamental analysis ni urugero na makuru aho rahita y'aba president bakomeye amakuru kuri interest rate amakuru kuri GDP ibintu nk'ibyo ibyo ngibyo rero utabyihuguyemo buri munsi wazasigara n'ubundi musaruro wawe ukazaba mukeye twavuze ko kwigira hamwe ari byo bituma umusaruro wihuta iyo system yacu ahubwo ikintu nayikundiye samu nuko nabo iri international harimo abanyakenya harimo abatanzania harimo abantu bari mu Bubiligi muri Amerika mu bihugu bitandukanye nubwo ngo umuntu wese ahari hose ku isi harimo abari Tanzania arayaccessinga akiga iyo groupe duhuriramo ya WhatsApp nawe akabaza n'ibibazo n'iki kwiga ni uguhozaho ikaza kurangira umuntu abaye intyoza muri aka kazi ariko se nk'akabazo k'amatsiko yego nubwo wenda nshobora kuba ntazireka ndariza abadukurikiye yego nk'izo sinya hari umuntu azibona ate yazibona mbere y'igihe cyangwa zibona nyuma y'igihe okay urakoze cyane ku bw'icyo kibazo iyi systeme twigiramo abantu babyumve mu by'ukuri muri ino si turimo iyo ushaka kugira icyo ugeraho usaba kushora abantu ibintu by'ubuntu akenshi umusaruro wabyo uba ari mukeya sisiteme twigiramo twebwira hendutse cyane kuko isaba ibihumbi 100 gusa by'amanyarwanda iyo ni school fees umuntu yishyura iyo ni school fees umuntu yishyura cyangwa se minerivari imufasha ku accessinga ya sisiteme n'izo signals akazibona signals rero cyangwa ziri no muri iyo system ubwayo ubihabwa ari uko wishyuye iyo minerivari cyangwa iyo school fees kugira ngo ushobore kugira ayo makuru abantu babyumve ntabwo ari ubuntu hanyuma muri forex trading abantu bagomba kubyumva yuko isaba n'igishoro igishoro cyawe bwite icyo bita capital no kuvuga ngo usibye aho hantu wo kwigira n'ibyiza byose twahavuze ugomba kuba ufite amafaranga yo gushora muri kumu broker aba broker twarabavuze kumu broker ugashyiraho capital yawe uri butangize kugira ngo ayo mafaranga yawe wishyizeho uze kuyabyaza andi no kuvuga ngo twababwiye hot forex ko ariyo twabahitiyemo kuko ibyiza byayo nibyo tumaze kubona ari byinshi ubwo rero kandi uwo mu broker yemera guhera ku $5 urumva samu guhera ku $5 kuzamura iyo capital rwose ifite ushobora kwinjira mu kazi ariko $5 ngiye kubwanye numva ari make n'umuntu wese wifuza kwinjira mu kazi ushoye 5 no mu buzima busanzwe nta byagorana umusaruro kugira ngo ube munini nge numva abantu byibura $50 ya capital yawe bwite ukayitangiza cyangwa se 100 cyangwa se no kuzamura 200 500 abaye 1000 cyangwa 2000 300 na karusho please aba menshi please mu isoko ushobora gukuramo umusaruro munini umunsi ku wundi ibutsa abantu ko iri soko riba kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu ariko rigakora amasaha 24 donc ni riri flexible hari abantu samu baduhamagara ukatubwira ngo ngengira akazi ngo ndi busy ngo ubwo ibyo bintu ngo nabyiga cyane kuko harimo abatradinga nijoro harimo abatradinga ku manywa umuntu ashobora kujya ku isoko runaka akajya barijye ajya yibandaho bitewe n'uko disponibilite cyangwa se umwanya aribwo ubimwemerera ndumva izo information ari ngombwa cyane kugira ngo abantu bazimenye kandi nkongereho ubushize watwigishije uburyo aba trading ushobora no guhitamo kuba umuscrapper ukajya utradinga mu minota mike ishoboka sibyo ugahita wivira mu isoko ukigira mu kazi kawe gasanzwe harimo ubwo urumva umuntu ahitamo bitewe n'ikimufavoriza niba afite akazi k'amasaha 8 ku munsi agahitamo 2 arakoreraho ngize ikindi nongeraho kuri za trading alerts za sinyari wavuze nuko umuntu mu buryo bwo kuzibona azibona mu buryo bwose bworoshye bubaho
niba ukoresha WhatsApp ziranyuraho niba ukoresha Telegram ziranyuraho niba ukoresha system urazibona muri back office yawe ziranyura ahantu hose ku buryo niba uri no mu kazi utarabona message WhatsApp ngo ubure gushyiramo order yawe umenye ngo uri kurya amafaranga kandi bibere no muri ka kazi kawe urumva ko ni ibintu byiza no kuba gukoresha iyo system wenda hari wenda ko nakongeraho ari abantu kumanywa avuga ati akazi kanje kari tight kara donc karamfata cyane ku buryo umwanya ari mukeya ariko nk'ubu n'urugero naguha sama hari signals ziza twebwe na saa 8 z'ijoro ukigo mwuka byuka cyangwa saa 9 cyo gihe ni ubyutse saa 9 uga kwinjira mu isoko ukoresheje ibyo bimenyetso bigufasha kwinjira mu isoko baguhaye ugakora akazi ugakuramo 20 yawe ukongera ukiryamira ubu ni bya nibita kuyaryamira kuko urumva umaze kuyakorera ukongera ukiryamira bikomeye ukabura yakoreye ukiruhukira hanyuma ukaza no kujya muri ka kazi kawa mukoresha wawe cyangwa se ibindi wirirwamo bikugize bise uyu mwuga uratangaje kandi uraryoshye cyane rwose ubwo ndumva noneho tuhaye amakuru abantu ahantu ho kwigira n'uburyo bwo kwiga rero ni karibu uno mwuga ntabwo ari uwo kudutunga gusa twarabisobanuye ugomba kudukisa intangiriro iravuna iragora intangiriro iravuna nta n'ikintu ku isi cy'ubusa wapfa kubona ariko icyo nabwira abantu nuko dufite umuhate muri aka kazi kandi nabo nibawugira bakagira icyo bita consistency ntibacike intege bakurikije byose twababwiye byanze bikunze tuzasarura kandi umusaruro wagutse kandi turifuza yuko iyi domaine izaguka sama ikaba nini mu gihugu cyacu Tanzania bageze kure Uganda baradusize tukagira ahantu hanini muri centre ahantu hanini cyane bikaba bizwi niho turimo kwerekeza ndumva ari ibyo ngibyo ubwo rero abantu bari kuduhamagara batubaza aho bakwigira igihe bakwiga uko kingana tubibutsa ko bitewe n'igihe n'umuntu capacity afite yo kumva ushobora kubyiga iminsi itatu ushobora kubyiga ukwezi ushobora kubyiga iminsi irindwi ushobora kubyiga bitewe na capacity iyo bita IQ intellectual quotient bwa bwenge bwawe n'uburyo ushobora gufatamo ibintu so bivuze ngo nshobora kubyiga cy'umweru kimwe Serge ashobora kubyiga iminsi itatu noneho umuntu akabyiga ukwezi bakoze cyane kuko moza kugiye bifata abantu barabibaza cyane ndumva noneho bisobanutse birasobanutse kandi abadukeneye noneho badusanga ndakeka bababwira cyane ni kwa makuza muri etage ya kane niho twebwe dukorera akazi rwose abantu baratubaze baravuga ariko se twabakura he ko muvuga ibintu byiza naho ngaho rwose kandi abagerageje kutuvugisha barabibonye ko turi abantu bari kuru bari flexible bagerageza kumva abantu so ndakeka rero ibi bintu byari ingenzi kuri bo bwari ubumenyi bw'ibanze mbere y'uko binjira no muri trading cyangwa mu zindi online trading so ndakeka ubumenyi buraza kubafasha cyane rwose tubibutsa kandi no gukanda subscribe na like ahubwo abantu ari akantu nabonye abantu bibagirwa gukanda kuri kari akazogera kugira ngo igihe cyose dushyizeho video ahite abona akantu kamwibutsa aya makuru meza nk'aya ngaya kugira ngo amugereho ako kazogera mujye mugakandaho subscribe bahita banamuri commandinga ko hari video nshyashya yaje yari kuri YouTube abantu rero baratubwira ngo ibi ngo amakuru ngo twayakuye kuri YouTube channel yacu ariko twajye kureba donc yo subscribe ibikenewe rwose kugira ngo tubone yuko abantu batwitabira ari benshi izo like nazo ni ngombwa mu gutezanya imbere kandi rwose aho tugana haragutse cyane kurusha aho tuvuye ndumva rero twabashimira bakoze cyane kudukurikirana sawa sana